kwigisha kubyuka kiri kare mu gitondo izuba itararasa nzafatanye n'inyoni mu rukerera kuvuga gukomera kwawe nibutsa wongere unyibutse nibyibagirwa namyuza nyibutse mbyutsa kare ntiwemere kundyamira nkore mvuge ineza yawe ku buzima bwanjye ibiguruka n'inyamaswa z'ishamba birahimbaza ndetse nabyo ukabyumva nikubwise umuntu waremye yakwibagirwa umuremyi wa byose nyibutsa wongere unyibutse nibyibagirwa namyuza nyibutse nyibutsa kare Yeah.